Uzi ibimbayeho? Ncomotse hariya hirya rero, nsanga abajama batandatu bari kurwana. None? Hari harimo urujama bita nimba ari Kode, nimba ari inde, yarangije kwiga, ariko yari ari gusaba nimba ari iki, niba ari ikijumba nabonye yacukuye, nicyo ari gusaba. Sinkubeshye, yewe nta muntu nakigera nsaba, niyo yaba ari ifiriti, yaba ari inyama, yaba ari umuceri, ntibibaho. Njye ngasaba gutyo ngo numve barakubeshye. Niyo waba ufite iki, ntabwo nagusaba. Urankoresha. Numve wana, numve. Ca akenge musore, ukoresha ubwonko urabisorera. Mu kandi kanya uvuze ute? Nta muntu nakigera nsaba, niyo yaba ari ifiriti, yaba ari inyama, yaba ari umuceri, ntibibaho. Njye ngasaba gutyo ngo numve barakubeshye, niyo waba ufite iki. Mama yangu. Cyane ndagikorera ikira ngufitiye umupango wa kabiri, wo bita plan B mu ndimi z'amahanga. Baza ngo ni uwuhe? Ni uwuhe? Igisheke n'uretse kukirya, urumva? Nyamara wa mwana we, ubanza ugira inda. Washakaga? Nashakaga nyine, gusa urabajije cyangwa urasubije? Wumvishe iki? Bandoga umwami shawe, ntikigukuraho, ndamenya. Ahubwo nari ngufitiye agapangu nyine ka kari nakubwiye ka plan B, urakabona ute? Suzi umujama bita Gasongo? Gasongo ndamuzi. Uramuzi? Umuzi w'iki rero? Si Gasongo umwe bita Amaboro, Kanyamaboro, ugira utuboro? Shano wa maboro yabaye amaboro, ndagasa. Ariko reka nizere ko amaboro uvuze atari amwe nketse, sibyo? Ko nawe sinjya ngushyira amakenga. Ariko musore, ubwo bwonko bwawe buragaze, buragaze da. Ibyo navuze se ni uko utabyumvishe? Bro, mu rwego rwo kwirinda intonganya, nabyumvishe, ni ukuri. Mbonye agiye, waje tukajya kumwiba utuboro dukeya. Nabonye yarazanye n'utuboro bita aritineta, n'ukuntu aritineta ihenze. Uri kugira ngo ni aritineta gusa? Asigaye agira na todurayiti. Twabaye abakire. Turaje dukire. Ubu se gahunda isigaye si ukugenda? Ni ukugenda. Ubanza nkikurisha, ngaho banza uzane ku gisheke tujye twagenda. Rekura. Tutabeshye, uragenda urya igisheke kweri? Ahubwo rero wananyibagisha. Kabuga, uri kumbaza ikirwaga? Ni ukuri kiyangiza amahirwe, uraje. Ba bro, ntabwo izo buranga nyazikunda buriya. Gusa umuhagarikiye iki hano? Mwana, basi ntumere nkakunda sha. Musabye ku gisheke aranyima, nzanye tirishe ziri nk'iza Caki aranyima. Bro, ngeze naho mubwira ko Gasongo yazanye todurayiti. Todurayiti arayikura he? Afite ubushobozi? Todora ati se urayizi? Ntayo nzi, ndayimenyera ese ko ari ukugira ngo nibonere ku gasheke hano? Ubundi bibaye iby'ubusa gusa, ndabigenza ute? None se uyu nikunda? Uyu ni fyoto. Ukunze mbe nicaye aha ngaha. Mama yangu. Game over. Bro, naguha ungaye. Nawe rero ukwiye kujya mu ihaniro. Kwimarwaga ku gisheke. Ngo Yesu gumana nanjye, gumana nanjye. Uru rugendo nzarurangize amano. Reka mbwire nuze we. Nizere ko kiya yakwigishije noneho, nyamuneka. Nawe umwana mubi. Guhakwanya ku gasheke byari burwaye iki? Umuhaye akagingo ntiyakarya. Impyisi gusa. Agasambo. Bro, turi inshuti, ariko ntabwo duhuriye kuri iki gisheke. Ngo iyi si tuzayibamo turi bake, nyamuneka ujye utanga. Bro, aka gasheke gateye amabengeza pe. Reba ukuntu nipfushagije, ariko aranyimye. Se mwana, utumye nkugaragariza reaction zanjye mu biki?